Ai mana, wallahi cyakoze, wallahi, wallahi, iyo natsi iyo korona itaza kuza wa ibintu byakabaye ari uburyohe. So uriya munezero iyo kutazi n'abatampereza amafaranga afatika, nta kintu mukuru uriya muntu nyuma amasaha yose agiye gushira nta kintu ndabona kuri njyewe. Salama salama. Ubu ni ukwihangana, natinze, unyihanganira akaguru nabanje gucamo. Nawe ibintu by'ubudage uzi ko ubu nahita nongera akavana. Ariko nawe ujya wihangana, si ubu wihanganye none hari icyo byaba bitwaye. Ahubwo urabona ko utagera naguhaye deal, urumva? Uyu munsi kandi nshaka iyi deal tuyishyira mu bikorwa, ahubwo uri tayari cyangwa ntabwo uri tayari? Genda gake, genda gake. Ubwo ntabibonye, ahubwo waje witeguye wamara amaji. Ahubwo rero ntabwo utinda mu bikorwa, ahubwo twagenda tukajya kurangiza umugambi hakiri kare. Umudage ni iki? Reba, umutipe ni umucuruzi, sinabona abikubwira wowe cyagiye koko. Afite akantu gatubutse se. Wowe byihorere, njya mbona ahora agendana amabaga. Ubwo ntabwo we bantu, ubwo niho umuziki uba ubitse, ntabwo ubwo tugire vuba, ntabwo utinda mu mayira. Harya mbwira ahantu haherereye mbanze muneke menye neza. Umva nkubwire rero, turakunda guturuka mu mayira hano hirya aha ngaha, urumva? Ubwo rero icyo bisaba ni uko abantu twicare twiteguye. Ahinguka ubwo ni uko nguko. Ngewe ibyanjye bindi kiri cyo mpfa no kumeza akantu kahinduka. Ubwo ni uko nguko bimeze. Amasasu aba yuzuye papa. Basi ubwo ni uko nguko bimeze, ubwo twagiye. Ahubwo mbwira uburyo ibintu mapu ari hano hafi. Ni hafi aha ngaha, aya masaha nibwo akunda gutaha. Twagiye.